Twibukanye twiga ibice bigize ikinyabiziga, ubu tugiye kwiga uburyo ikinyabiziga cyacu twagihagurutsa. Ikinyabiziga cyacu igihe cyose tukinyura inyuma kugira ngo tubashe kukibona neza, tumenye ibice biri iburyo, tumenye n'ibice biri ibumoso kugira ngo ikinyabiziga cyacu tukimenye kandi tukimenye neza. Ugituruka inyuma ukabanza ukambara kasike, ukayambara neza. Ugafata ku ihembe, ukazamura akaguru cyane, ukakarenza, ukaba ukicayeho. Twibuka ko ubu aho tugiye kwiga ari ahantu hatambika, ntabwo ari ahamanuka cyangwa ngo hazamuke. Urabanza ukayikura ku cyari iparitseho, bakita sitade, ukakizinga kikajya inyuma rwose neza, ukareba ko nta vitensi irimo. Kubireba ni ukumanura, ariko ukanareba mu itara. Ureba mu itara ko ryaka icyatsi kibisi, iyo ryaka icyatsi kibisi nta vitensi birimo. Ukareba niba itajimije. Garagesi ikoresha aka kabuto, ugakurura ukishyira. Ubundi wabona ibyo byose bimeze neza, ukatsa. Ujya kuri kiki, niba mwayibonye neza, ukatsa. Iyo umaze kwatsa, ujya ku kantu kitwa amburiyaje, ka kandi tubona mu kiganza cy'ibumoso. Ubwo tugiye gushyiramo vitensi yacu, yandi nayo tubona ku kirenge cy'ibumoso, ariko tugikomeje ya amburiyaje. Vitensi yagezemo, kuyishyiramo ni ukuzamura, ucomekamo ikirenge ukegura. Iyo ni vitensi ya mbere, niyo duhagurukiramo. Uyu munsi niyo turiga, tuzongera ubutaha twiga guhagarara no kureba uko vitensi twaje kuzikoresha neza. Iyo umaze gushyiramo iyo vitensi yawe ya mbere, ucunga wa muriro wawe ugifashe ya amburiyaje. Ucunga wa muriro wawe, ugafata gakeya, ukurura wishyira buhoro, ugifashe ya amburiyaje. Ako wakuruye gake, ukegura ka amburiyaje, ako gake, ukomeje ka kantu gakeya, uko ugenda wegura ka amburiyaje, ukurura akariro buhoro ku buryo moteri isakuza, niko igenda igenda. Urabibona neza niko irimo kugenda, uko ndekura niko igenda, uko ndekura niko igenda. Iyo numvise hari icyo ntumva, ngarura ya amburiyaje yanjye, nkongera nkayegereza ku ihembe, nkagabanya umuriro. Ubwo ngiye guhagarara, ni igice cyo guhagarara ubwo tugezemo. Nkakuramo ya vitensi yanjye nari nashyizemo iri ibumoso mu kirenge cy'ibumoso, nkayikuramo, nkazimya ikinyabiziga cyanjye. Aka ni ka kantu tujyana imbere, ka kabuto tujyana imbere, ukamanura ya sitade yawe ibumoso, ku kirenge cy'ibumoso, kuyimanura. Ndayimanuye, ariko neza, mve ku kinyabiziga cyanjye, mbanze mbitekerezeho, mbone kongera.